bakunzi ba televiziyo Mwamini TV, tukomeje kubashimira mugire igitondo cyiza. Uyu munsi turi kubashimira byimazeyo cyane. Ya channel yanyu ya Mwamini TV uyamaze kugera ku bantu barenga 1000. Ibintu byakomeze kugenda neza. Abandi rero mutarakora kuri subscribe ya Mwamini TV munyarukireyo mukandeho. Uyu munsi ariko rero sibyo tubazaniye gusa. Mukurikire murebe inama mbazaniye inama noneho ziza za inama za karahabutaka. Yego, inama ya mbere rero iravuga ngo iravuga ngo ijyanye no kunywa igikoma. Umuntu, abantu bakunda kunywa igikoma cyangwa se abantu bakunda kunywa icyayi, bazaniye inama nziza imeze gutya. Niba ugiye kunywa igikoma cyangwa ugiye kunywa icyayi, kuko biba bishyushye, murabizi ko biba bishyushye, uzabanze uhoze igikoma cyangwa icyayi, ugihoze neza witonze gakeya, gihoze, ubundi unywe. Ariko hari igihe kiba gishyushye cyane ku rwego rurengeje urundi, guhoza n'ibikunanira. Uzajye ushake agatambaro keza ku buryo iyo uri ugihoza hano ubira icyuya cyinshi. Ako gatambaro kazagufasha iki? Kazagufasha kwihanagura cya cyuya wabize kugira ngo unywe igikoma cyawe neza, unywe n'icyayi cyawe neza. Indi nama ya gatatu, ibyo bintu byose nibikunanira, igikoma kiba cyahiye cyaseruye n'icyayi cyahiye cyaseruye, uzafata amazi usukemo amazi meza yo kunywa, y'amazi atetse cyangwa y'amazi bagura, hanyuma bizagabanura bwa bushyuhe cyari gifite bukomeye unywa bikuvuna, ubundi igikoma ukinywe neza, ukigotomere. Iyo ni inama y'igikoma. Indi nama ya kabiri, niba ukimara kubona perime, perime, utazakora ikosa ryo gutira umuntu imodoka. Ntuzakora ikosa kuko uba utaramenya imodoka ye wayigusha, ahubwo higa amafaranga. Uzagure n'akamodoka gatoya k'abana, muraseka iki? Ugenda ujya ugakubitisha ku bikuta, ukagongesha ahantu hose hashoboka. Niba mbeshye ukibona perime, hari umuntu ugeze gutiza imodoka? Iyo ni inama ya kabiri rwose. Perime yawe uzayifata ugenda uyibike neza ahantu heza, uzajya uyireba, kubera ko yarakuvunye. Ushaka amafaranga, hanyuma ugure nayo imodoka yawe nziza, cyangwa se utangire kuri ya modoka y'abana, muraseka iki? Yego, niba mbeshya wandike muri comment. Nta muntu wagutiza imodoka ye ukibona perime, ngune waza umubwira ngo perime ngo nayibonye, nayo yaguha. Inama ya gatatu rero y'uyu munsi, ntuzibeshye na rimwe uhura na ba bantu bazunguza ibintu mu muhanda, hanyuma ngo ufate afite perfume cyangwa se parufe cyangwa se umubavu, ngo akuremo aguhereze, agapfundure gutya, akubwire ngo nazanye ngo parufe ngo nziza ngo cyane, ngo inukirize wumve. Nuramuka winukirizeho gutya, nshuti yanjye, hari igihe uzahita usinzira, kubera ko bari abantu barigiye baba bafite ibintu bitari ibya sawa. Hanyuma kubera ko yagutagatinze uvuye kuri banke, uvuye gufata amafaranga mu kimina, hanyuma namarangiza aguhereze, agutagatinge iminota ngahe mike cyane, wicara ahantu wumva urazungereye, uhita usinzira. Uhita ugira gute? Uhita usinzira. Agutwara iki?
utwawe, agutwara utwawe. Urumva ko uyu munsi rero nanjye nasomye nabarebeye inama ziruta izindi, inama zo mu gikombe, inama zo kuba warabonye perime, n'indi nama ya gatatu yo kutagenda winukiriza ibintu byose baguhaye ngo ugura ni byiza ngo birahumura. Oya, gusa simuzarikore, ntimuzagire gute, ntimuzarikore bantu banjye ba televiziyo ya Mwamini TV. Mukomeze mugire gute, mukomeze mubane na Mwamini TV, mukora hariya kukazogera, mukora komenti, mukora share na subscribe. Niba byakunejeje cyangwa se byakubabaje ibyo turi gukora, cyangwa se hari indi nama watugira kugira ngo channel yacu ikomeze izamuke tugere kuri ya masaha 4,000, ntugende utanditse muri komenti. Niba hari ikindi kintu ubona kitameze neza, gira gute, nyura hariya wandikemo tubwire. Uyu munsi bishobora kuba bitameze neza, ariko ejo bizamera neza. Kandi bantu twatangiranye rwose, umva ndabakunda ko mwikongere ku rukundo rurengeje. Abantu barenga 1000 muri channel imaze icyumweru kimwe cyonyine, views ziri kuzamuka zigira muri 800 900. Ntabwo ari ibintu wabona gutyo gusa ngo ubyuke uhita ubitoragura. Ni ukubera iki? Ni ukubera turi kumwe. Nanjye niyo mpamvu ngomba kujya nsoma, nkafata ibitabo. Ubu mfite imizingo y'ibitabo byinshi hano muri televiziyo yacu rwose. Ubu natangiye gusoma rwose, n'ibizajya binanga nzajya nsoma no ku mazi. Nsome no ku mazi. Nayavanze n'iki? Nayavanze n'igikoma. Ariko rwose bantu banjye, ntugende utanditse muri komenti niba izi nama 3 nkugiriye wumva ari inama za nyazo zizagufasha mu buzima bwa buri munsi. Hari umuntu utanywa icyayi mu gitondo? Hari umuntu utanywa igikoma mu gitondo se? Hari umuntu se wumva atakeneye gutunga perime, cyangwa adakeneye kuyibona, cyangwa se akaba yarayibonye yarayibitse? Yego, ariko nuramuka ubabaye uzagende muri ya driving school n'ubundi wongere ugire gute, wongere witozeyo neza kugira ngo utazayibagirwa. Ntuzayibike gusa. Nibigucanga uzagire gute, izagucanga ko nawe byancanze ujye gukora YouTube channel. Uzaba uvuga iki se ko njye abantu nzasanga narabatwaye? Mukomeze mukore like, comment, share, subscribe kuri Mwamini TV.